what's up east, what's up west, what's up north, what's up south, what's up central Kigali, aho muri hose, aho muherereye hose, mu by'ukuri tubifurije gukomeza kugira amahoro y'Imana, mugahaha mukaronka, ahasigaye tukikomereza vibe, tukikomereza uburyohe, tumeze neza cyane. Aho uri hose mu mpande zose z'isi turagusuhuje, wumva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se niba utanarwumva uwo muri kumwe nagusemurira ku bwati Mr. Omar aragusuhuje akubwiye ibi ngibi. What's up my people, once again uyu munsi nk'uko biba bisanzwe, nk'uko tuba twaje tugira ngo tubagezeho ibintu biba bigiye bitandukanye. Mr. Omar murabizi ntabwo ushobora kubatenguha, sinshobora kugira igihe mara ntagize ikintu kiraho kugira ngo dukomeze twiryohere, dukomeze twimerere neza cyane cyane. Content creation, aba content creator mumeze mute aho muri hose ndabasuhuje man. Ibyo waba ukora byose pfa kuba ari ibintu bitagambaniye igihugu, pfa kuba ari ibintu bidatuka cyangwa ngo bisebye rubanda. Ibyo waba ukora byose gira courage, kandi nzi neza yuko ufite abazabireba bakanabikunda. One day ukagira ikintu nawe ugeraho, ukazamuka gake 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 gake, abantu bakazajya bibaza byinshi, bakakwibazaho nk'abo bibazaho muri uno munsi, bakakwibazaho ibintu bigiye bitandukanye nk'abo ngiye kukubwira. Mu by'ukuri bagiye bibazwaho, ariko ibintu byabo bikomeza gucanga abantu benshi bagiye batandukanye. Content yawe yikomeze kandi uyikore uyikunze, mu by'ukuri ushyiremo imbaraga, no matter what materials, nta kibazo cy'ibikoresho cyangwa iki, tangiza ibyo ufite, mu by'ukuri nzi neza yuko bizaba successful, ahasigaye abantu bose bakakwigiraho. Muti rero Mr. Omar utuzaniye iki, ujute uteruye ute? Njyewe inzanye content yanjye cyangwa se nzanye iki kiganiro mvuga ku ba content creators bagiye batangira ibintu abantu batabumva, batangira ibintu mu by'ukuri abantu batabikunze, ariko as long as bakomeje kubikora ubu babaye successful, ndetse ibintu byabo byakomeje gukundwa cyane, abantu benshi bakomeza kubifuza banabigiraho byinshi cyane. Ukibaza ute se batangiye ku musabu umwe, batangira kuri view imwe na like ya mbere, niko batangiye, ndetse ubu bageze ku rundi rwego cyane. Ntabatindeye ngo mbatware umwanya rero kugira ngo mujye no mu tundi turimo, reka mbakubite abantu batanu, reka mbahe abantu batanu ubu ngubu babaye successful, babikoze bigakunda, ariko batangiye tubona ari ubucucu, batangiye tubona ibintu barimo mu by'ukuri ari ibintu biri aho ngaho bidashamaje, batangira tutabyumva, ariko ubu aka kanya nibo ba content creator bari gufata agatubutse cyane kuri YouTube, ndetse bagafata agatubutse cyane ku ma Instagram, TikTok n'ahandi. Ku mwanya wa gatanu turahasanga umuntu witwa Gasana. Uyu mutipe akora ikiganiro cyangwa se agira agasegment kitwa loyalty test, ariko akanakunda no kugira public interview ku mihanda, yihura n'abantu aho utuntu tugiye dutandukanye, abakubita ibiceri. Uyu loyalty test niyo twibandaho. Afata nimero yawe cyangwa se afata nimero yawe, ahasigaye akakubwira ati yimpe na telefone yawe, nyereka wenda message mwandikiranye n'iki, atahasigaye hamagara umukunzi wawe nakwemera ati kari wowe ndagukubita ibi biceri. Amafaranga atanga bagiye atandukanye, 50,000, 30,000, bitewe wenda nuko ahagaze muri icyo gihe. Iyo ufayirinze amafaranga ntabwo uyabona. No content ntabwo abanyarwanda twumvaga ari ibintu biri aho, mu by'ukuri biri stupidity. Twagiye ku mwanya wa kabiri tuhasanga abasore babiri, buri kantu na buri nguni. Murabazi cyane, murabazi igihe buri nguni aba yivugisha amagambo, buri kantu nawe ari aho ari kumusayidira n'iki, ariko baka kanya abatipe nibo bantu bari guhembwa amafaranga menshi kuri YouTube, ndetse bari mu bantu bakurikiranwa cyane. Batangiye ibintu nta hantu bazwi, batangira ibintu nta handi hantu bigeze gukora, batangira ibintu aribo babyihimbiye. Ubu abo batipe bameze neza cyane, bararyoshye, buri kantu na buri nguni. Ku mwanya wa gatatu twihuse cyane tudatinza turahasanga umuhungu wamamaye cyane muri comedy, bamwita Nyakso.
abandi bose baje bamwigiraho. Nyatso umwe mu bantu bazamuye komedi, mureke ba Kanyombya twari dusanzwe tuzi no ku maradiyo cyangwa n'ahandi, mureke n'abandi bose. Uyu mwana we yazamutse ari simusiga, ibintu abikura ku rwego rumwe abishyira ku rundi, azamuka mu by'ukuri avuga ati njye nta ntege mfite, abanca intege ntazo ngira, ntazo nacikaraho kuko ntazo ngira. Ubu Nyatso muramuzi ukuntu ameze neza cyane. Twihuse dukomeza ku mwanya wa 4 turahasanga umuntu witwa Buridiro. One man Buridiro, uyu bamwita umukaridinari. Uyu nguyu ni umwe mu bantu batugejejeho misa ivuguruye, misa ikoze mu bundi buryo. Abakatolike batangira kumutera imijugujugu, abakatolike batangira kuvuga ati ibyo bintu uri gukora leta izagukurikirane, ati ribu ntibijyemo. Ariko turashimiye inzego zacu z'u Rwanda, ziba ziri kubona yuko abana ibintu bari gukora entertainment, nta kintu bari gukora cyangiza rubanda, nta kintu bari gukora kigambanira leta, nta kintu bari gukora cyangiza sosiyete, ahubwo bari kugira ngo bomore imitima ya benshi bayinyujije mu bintu bijyanye na komedi. Ubwo Buridiro muramuzi. Izi mbuga zose nababwiye ndongera nazibasubiriremo, mubasure niba nta kintu mwari mubiziho cyangwa nta kintu mutari munabazi, mugende mubarebe. Aba bahungu bameze neza cyane, barakora kandi content zabo zabaye successful, ubu ngubu barakomeye cyane. Twihuse cyane ku mwanya wa 5 ari nayo turi bunasorezeho, twageze ku mutipe witwa Gentil Comedy. Muramuzi Gentil, ubu content afite niyo kujyana abantu mu ijuru, abasitari bagiye batandukanye yabagejeje mu ijuru. Ibyo ni ubuhanga bwe, abikora mu buhanga bwe, kandi mu by'ukuri ni ubuhanga butaba bwagirwa na buri muntu wese. Nzi neza yuko baguhaye machine, bakaguha ibikoresho byose, bakakubwira bati ngaho bino bintu Gentil akora nawe akira bidukorere. Nzi neza yuko abantu babikora ari bake, ari imbarwa, nubwo abantu bagenda birirwa basebya aba content creators ngo nta kintu bamaze, ngo babuze ngo icyo bakora, ngo nta mirimo ngirimo. Ariko buriya numenya amafaranga ari kuri YouTube, numenya ibiceri bari abahungu bafata kuri YouTube, cyangwa tutanavuza YouTube bahemba, tuvuze no kwamamaza byonyine n'amakampani agenda baha akazi ko kubamamariza, wamenya neza yuko mu by'ukuri umurimo wa content creation ari umurimo ushobora gukora as long as wifitemo impano. Nta muntu uzakubuza gukora akazi kawe, no matter what materials, nta kibazo cy'ibikoresho uzagira, wowe keep going on, wowe komeza ujye imbere kandi uhangane, uhatane n'abariya babigezeho. Nta kintu bakurusha, ubwonko barabufite, umunwa barawufite, ibitekerezo barabifite, nawe kandi ibyo byose urabyujuje. Wowe fatiraho ukore akazi kawe utitaye ku magambo ya buri wese y'ibyo agenda akuvuga. Akazi ntabwo ari content gusa, akazi kose waba ukora gakorane umwete kandi ugakore ubikuye ku mutima igihe cyose ukikarimo. Nukavamo wahinduye akazi, uzakunde ka kandi wari urimo. Example ihari mu by'ukuri yoroshye, nta mukinnyi w'ikipe uzumva akubwira ngo ni umufana w'iyindi kipe. Umukinnyi wese akubwira yuko ikipe arimo ariyo kipe akunda, nta mukinnyi uzakubwira ngo mfana indi kipe kabone niyo yaba yifite afana, ahubwo we aba yabigize akazi, aba ari muri business. So guys, reka rero musigara amahoro y'Imana kandi mukomeze muhaye muronke, mugubwe neza. Wowe ugeze kuri uyu munota uri gukurikira iki kiganiro, ndagushimiye cyane, uri uw'ingenzi. Nawe kandi mu by'ukuri wakanze subscription, ukora like, ukora share, mu by'ukuri utanga na comment kugira ngo uduhe igitekerezo cy'ibyo ejo twazakubwiraho. Mu by'ukuri uri uw'ingenzi. Fata big up, that's your boy Mr. Omar. Ibiganiro kuri Omar TV show ni ibisanzwe. Reka mbasezereho mu by'ukuri ntabasize ariko mbakunze. Mukomeze mugire ihaho ryiza, muhahe muronke.